Harya nyakse, nakubwiye ibintu byambayeho? Wateye umukobwa inda? Oya. Warwaye sida? Wapi man, ase kuki wumva byaba ari ibyo gusa? Rega abahungu tugira ibikosa byinshi. Kuki se wumva naba ndi umwihariko, njye nandukanye n'abandi? Ngaho mbwira ibyo bintu wumva ukuntu ari amabara. Ubwo se usanze atari ahubwo ari nk'ibintu byiza? Ngaho uvuga nyine. Nyine yego si byiza, ariko nanone si nk'ibyo wavugaga. Kwapi, bivuga. Tuza nyine mubwire. Teze yombi. Nyine man, ejo bundi nagize agatekerezo. Urabona kuba muri ino Kigali biragoye pe. Cyane. Ndangije ndavuga nti byaba byiza nk'umuntu agize gutya agakorera nk'agaperimi, wenda byamufasha. Ubwo rero mba ndiyandikishije. Kuyikorera? Eh, ariko provisoire. Maze wayitsinda ugahita unakorera perimi? Vuba vuba. Ehe. Nigira provisoire gutyo, ariko bakambwira ko biba byoroshye, aba ari amahirwe. Nanjye sinapanika cyane, umunsi wo gukora urageze. Tugera aho dukorera, sibwongezemo ikibazo cya mbere, nyikubita amaso amarira baratakaye. Amwe y'ibyishimo kubera ukuntu wasanze koroshye? Wapi, naragisomye kirinda kirangira cyose, nta n'ijambo na rimwe numvishemo. Ikizamini babahaye cyari mu Cyarabu? Oya, cyari Ikinyarwanda. Ikibazo cyose wagisoma ntiwagiye n'ijambo na rimwe wumvamo? Eriyeda. Shakanyira kigata icupa ry'umusuni iguriza ndetse yanjye ntabwo wanzita mu kimbo cyiza. Byari nk'ibyo uvuze neza. None se cyarabazaga ngo romoroke ibandikiranye n'ikinyamitende cy'utugarurarumuri tubiri igeze mu gisate cy'iburyo mu nsisiro, umuvuduko ntarengwa ni uwuhe muri iyi ikurikira? A, byari kilometero 40 mu isaha. B, ari kilometero 50 mu isaha. C yo yari A na B ni igisubizo cy'ukuri, naho D ari nta gisubizo cy'ukuri. Ubwo nsabwa guhitamo kimwe muri byo. Njyewe ndumva ari A. Kubera iki? Nuko akenshi ku ishuri ibibazo byo guhitamo igisubizo cyakundaga kuba ari A. Ese ntagiye ku ishuri ry'aho wigaga? Ariko bikunda kuba bisa man. Ngaho wowe wumvishe ikibazo, rumoroke ni iki? Ni se babibajije? None se uri mu biki? Ngewe bari bambwiye ko ibintu biba byoroshye, ariko aho nabuze n'icyo nsubiza pe. None se rumoroke sinzi ibyo ari byo, kubandikiranya menye iyo nshingano nyogokuru atayizi, none ngo ikinyamitende. Ikinyabitente? Gusa numva ko ari ikinyabiziga kiba gishushanyijeho ibitente. Ikinyamitende. Hey! Igisate cy'iburyo na kwambi. Igisate cy'iki? Cy'iburyo, ngo mu nsisiro umuvuduko ntarengwa ni uwuhe? Ni uwuhe nyine? Njye nasubije ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Kubera iki? Kubera ko ugeze aho ngaho mu nsisiro ugasanga nta kintu na kimwe gihari, birumvikana ko utagenda nk'uko cyaba gihari. Yego rwose. Ariko icyo narakije. Oya se, wenda waragikoze, ahubwo hari ikindi wishe. Hano naragize 0/20. Angahe? 0/20. Wacumuye iki ku Mana, bro? Sha, ntacyo pe, rwose ko njya no gukora nabanje no gusenga. Ariko umenya warasengeye mu kabari, amasengesho yajya kugenda akagarurwa n'icyuka cya ngufu. Oya. Icya konyagi? Wapi man, uwo munsi nta n'inzoga nari nanyweye. Bipfira he sasa? Yamaye zeru. Cyakoze man, nanjye hari ibibazo nishe, hari njyewe ubyiteye. Gute se? None se hari ikibazo bambajije ngo mvuge ubusobanuro bw'icyapa gikurikira. Ubwo bari bashushanyije inka iri mu gatiriyangire k'umutuku. Mo imbere mu nda? Oya, inka yo iri mu gatiriyangire. Nari ngize ngo ni agatirange kari imbere mu bifu by'inka. Ako nyakse. Komeza man, nabyumvishe. Ubwo A yari ikiraro, B ari akayira k'amatungo, C ari ibagiro, D ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Urangije uhitamo ikihe? Nahisemo A, ko ari ikiraro ye. None se Sumayili? Ndakumva. Kwa nyogokuru wawe mu cyaro ntibagira inka? Ebyiri ahubwo. Buri yose iba mu kiraro cyayo? Yego. Mu magambo make, imbere ya buri kiraro aho kwa nyogokuru wawe hari icyo cyapa bakubajije? Oya, nta gihari. Ako umugani, uzi ko ushobora gusanga igisubizo cyari akayira k'amatungo? Ubwo si cyo nari gusubiza. Iyo uza kuba udatekereza nka Rugabire. Ariko ndatekereza. Nka Rugabire nyine, ukabona 0/20, ubona angahe se? Ubutaha ariko ninsubira 12 ntabwo nzayabura. Amahirwe masa. Kuko ino Kigali amafaranga arimo, ariko habuze tekinike yo kuyaka abayafite. Akora atari abanyagwa baba bafite amafaranga. None se Sirasi wa hano ruguru, kugira ngo kari akaguru ke gucika n'impanuka? Birashoboka. Tuza, we nabyo uzi Imana.